Oya, reka mbabwize ukuri. Njyewe umuntu nkunda, umuntu w'inshuti yanjye, naze yanahirahira gufana Rayon. Rayon nta kintu kibereyemo, ni agahinda. Simvuze ko turi buyitsinde. Reka nkubwire. Ariko tunganye cyangwa 2. Wenda reka twemere pe, APR yazize urw'abagabo, arya buriya. Yes, nongeye kubasuhuza inshuti za Habona TV, inshuti nyazo ndetse n'izindi nshuti nshyashya turi kujya muri ino minsi. Warakibye akantu k'inshuti nyazo. Inshuti nyazo, ariko ko batatwandikira, eh? Yes, uyu munsi rero murabona imbere yacu kuri izi kamera za Habona TV twicaranye n'umuntu ku gacongo, ubwanwa urabona ko bumeze nk'ubw'abapapa, ameze neza cyane, so Ntabwo bumeze nk'abapapa sha. Ni ubw'abapapa. Ni ubw'abapapa. Njye ndi umupapa sha. Ariko utwo turakosita azambwe ahantu tugurira mani. Utwo turakosita. Zakubwira umwana unyambika se. Za numfata neza sha. Numfata neza nzakwereka umuntu unyambika papa. Njyewe buriya- Papa twambarira. Nanjye buriya nkunda uturakosite, sinzi nimba ujya ubibona. Oya, hari ahantu twambarira rega, ubundi nta mwana wambara nk'umusaza sha. Bimeze bite se? Sha, urebye nyine ibintu ni yare yare. Rere imvura i Nyarugenge iri kugwa ibice bimwe na bimwe, nimba hari ibice bigira ibyaha byinshi Mbaze. Muri za Sodoma na Gomora. Kigali imvura iri kugwa, ikagwa urugero ikagwa Kicukiro, hano i Remera itari kuhagwa. Nanjye sinzi impamvu. Igakuba ikagwa urugero turi muri Gasabo harya. Muri Gasabo. Ikagwa nka za Nduba, Ikinyinya itari kugwa. Mani, sinzi nanjye ukuntu Ubwo rero sha, muri iyi minsi ibyaha ni byinshi, nyamuneka mugabanye iri ibyaha. kudukubita ibihano. Ni mu gihano cy'Imana, ariko Imana itanze ibihano yabitanga we. Noneho abajeni b'i Kigali Reka baba mbabwire, Imana itanga ibihano, wowe uri kundeba wowe, Imana yakumerera nabi. Abajeni b'i Kigali bo baba Nuza? Nuza sha. Ba Samusoni. Bimeze bite se sha? Iminsi myinshi nari nkumbuye kamera, nari nkumbuye Habona TV. Twaherukaga kera mu bintu Kera, by'amagare. Kera. Imbere y'amagare. Ni imbere y'amagare. Imbere Ariko y'amagare. amagare yatanze show. Yatanze show numva. Wabonye minisita? Wabonye umusaza? Oya, dufite minisitiri. Dufite minisitiri. Ariko turiya tuntu batangaga tw'ingagi. Dufite ikiremwa. Ni icyo wavuga? Oya, Kariya kantu karankomye. Aho winjyanayo. Reka nibyo minisitiri. Ese minisitiri aramubonye? Aramubonye. Have naramubonye. Minisitiri aramubonye. Agira ngo ni uw'imico umuco na siporo. Minisitiri wa siporo wanuzi. Sha, bamuhaye rero imukwiriye pe. Cyane minisitiri. Bamuhaye rero imukwiriye. Oya, tutabeshyanye, umuyobozi wacu arakubiye. Nk'aho minisitiri ndagushuhuje. Ariko Minisitiri ngenda mukunda, abyumve. Abahungu b'i Kigali ariko mwabaye. Oya, abyumve, buriya ni umumama, sinzi nimba yubatse. Nyine si Umva. ubizi. Ariko yaba yubatse ndamukunda, kuko ko mukunda se ni bibi? Wakunze uwawe, wakunze Derira wawe. Ndetse gukunda umuyobozi wacu ni bibi? Mukunde ku bwa serivisi ariko. Oya, minisitiri arakubiye. Kuki nta wundi mu bantu banyuze hariya, kuki ariwe wabonye gusa ariko? Turi ingendo. Turi minisita. Kuki Kuki ngize ukuri, ubundi waramubonye? Oya, kumubona naramubonye. Kuki utavuze umusaza cyangwa uvugura? Oya, viye we ni urundi rwego. Umusaza rega dusanzwe tumuzi. Urumva aturimo mu baminisita bose Hariya batambuka. ndumva hari ahaje minisitiri w'umuco na siporo. Mu baminisita ba siporo batambutse cyangwa twagize mu gihugu b'urwego rwose runaka. Yego. Batanze ibihembo. Wabonye minisitiri buriya yari abikwiye, uriya mwana arabikwiye, ibyo bintu bivemo. Ibyo bintu uri kujyamo bivemo. Uriya mwana Araremetse. Minisitiri nanjye ubwanjye namukugira. Aha. Ngo reka tuve kuri minisitiri. Wabonye ibihembo batanze se? Kariya kantu k'ingagi nta kintu wakavugaho? Njyewe reka utarakavugaho, njyewe kariya kantu ni innovation, n'umuntu wagakoze muhaye 100%. Oya. N'uwagatekereje. Oya, icyo tuzi cyo, Jackson, tutabeshye, u Rwanda turategura. Sha, mufite umuteguro pe. Turategura kandi mu bintu bitunguranye. Mwana, dufite abajeni bafite ubwenge kandi bucece. Bucece. Hari nubwo amahanga abizi. Rega batunazeho itaka, batunazeho ifumbire. Hari Ni ngombwa ngo oya. dutere umutwe tumere. Hari ikintu ubona bafashe. Dushashagirane. Bafashe Afurika bayigira nkaho nta bwenge tugira, ni ngo twebwe abazungu Ngo bagomba kudutekerereza. Abazungu badutekerereza bagakora, ahubwo ibyo tukigana. bakoze tukigana, cyangwa se tukagira utese tukajya tukabiterateranya. Bo bazajya bakora, urumva, mwe mwigane. Buriya no guterateranya, buriya ushobora gushyiramo ubundi buhanga, bo bazajya bakora, mwe mwigane. None se nkubaze, umuntu afashe iyo kamera akayizana ishwanyaguje, uvuga ngo yiteranye, uba wiganye cyangwa uteranyije icyo bakoze? Nyine uba uteranyije icyo bakoze, ariko wiganye Si uko uko se yagikoze. tumeze? None se izi telefone bavuga ngo zikorerwa mu Rwanda, si bazizana zishwanyaguje bagateranyiriza mu Rwanda? Ahubwo se bwo ibyo biteranyirizwa mu Rwanda byo si ugufunga amavisi? Ziriya modoka bavuga ngo zikorerwa mu Rwanda, bazana amapiyesi agafunga amavisi. Hari ahantu mwari mwabona imodoka bashongesheje ibati cyangwa iki, bakayiteranyiriza mu Rwanda? Ariko hano hanze hari Zero. abajeni, bro, hari abajeni bategura. Ariko Man, bihangira, ahubwo nuko babura abantu babazamura. Abapatena. Urumva? Babura abantu babazamura, ariko hari abajeni bafite ubwenge batekereza ukuntu umwana yaremye ikintu mu gikarito, ukavuga ati: "Ubu bwenge umwana afite, abonye ubumufasha." Buriya abazungu si ikintu baturusha. Impano, ni ukuvuga ngo umwana agikura barera impano. Barera impano. Noneho twebwe icyo kintu duharanira, Igifaransa, Icyongereza, kuriya tuditibuza nicyo. Oya, ntabwo aricyo muharanira. Tutabeshyanye. Urareba ukavuga ati: "Umwana wanjye nimba naramurihiye ishuri, ndi umuhinzi, agomba kuba nde? Umuganga." Ntiwite ku mpano y'iki? Y'umwana. Y'umwana. Ukavuga ngo ahubwo ngo mujyane mu ishuri ngo amenye ngo Igifaransa, ngo ajye avugana n'abazungu. Yego sha. Kandi hano hanze dufite impano. Nk'ubu ngubu, nk'urugero, ejo hari umujene wanjye ndi kuganira, nambwira ati hari abana, Paris Saint Germain ngo afite academy hano mu Rwanda. Iyo karahari. Yaba ari abana barimo, reba impano bihagazemo. None se reka nkubwire, Jackson, ikibazo njye mbona, impano zirahari, ahubwo ubukoroni buracyaturimo. Uzi impamvu? Ubukoroni buracyaturimo, turi gushaka kuba nk'abazungu. Reka nkoreshe icyo Ubundi kintu. vuga, turi gushaka kuba nkabo. Kuba nkabo ni ukuvuga indimi nk'izabo, nta kindi. Nta kintu gishyashya. Ngo ujya kumva ukumva ntizanga ujye ubyumva umuntu ngo ariko ngo ubu ngo umuzungu ngo aje ngo wamuvugisha ute? Yegora. Nicyo duharanira. Kano kanya ufashe umwana wawe ukamwicara, umwana burya umwana uba umubona guhera mu buto. Yakambakamba. Imana uba uyibona. Umwana w'umuzungu rero yahana turusha, iyo yabonye impano ajyana mu ishuri ryayo. Wa mwana nimba akuze, urugero, urabona ku gacupa, ukabona ari gutereteranya agacupa nk'ako ngako mu bikarito cyangwa se mu bikenyeri cyangwa se mu birere, umuzungu ahita noneho amujyana mu ishuri bakakamwigisha kugateranya iki muri parasitike. Muri Wa mwana azakura azi kugakora, ejo ashinga uruganda rwako. Ariko rega ikibazo turakiga. Reba umwana ubu ngubu, njye narangije kwiga chimie, biologie, physique mfite imyaka 15. Umwana w'imyaka, umuzungu w'imyaka 15 aba ateranya imodoka pa. None nibwo njye ndimo kurangiza kwiga chimie na biologie, kandi ntabwo bari kunyigisha ururabo. Ururabo mu buzima bwo hanze, hari ahantu mwigeze mubona bateranya ururabo? Ururabo se ni urubuto? Bari kunyigisha ngo Kurutera, ukarwuhira. Bakubwira ibice by'ururabo, ngo top, middle na leaf, mbese nyine wese umwana uramufasha umwigishije igice cy'ururabo, uramufasha umwigishije igice cy'isazi, icy'insenani, umwigishije imyororokere. Ibyo bintu koko umwana azabikoresha Abana hano? turabahemukira. Mubahereza ibyo badakeneye. Umwana mufate, nimba ubona, urugero, akina ashushanya, shushanya nuzi, wenda umushushanya, reka aze ashushanya imodoka, umujyane mu ishuri mwigisha kuyishushanya, ikanayirema. Oya, namujyane gushushanya rega, kuko no gushushanya nose bariya bose bateguye biriya bintu saba ati. Umwana azi gushushanya, ariko ibyo ashushanyije ntabwo byajya mu bikorwa. Oya. None se reka nkubaze, aba bantu bashushanya inzu z'amapuro, ziba zishushanya bakanazubaka? Tubyumvikaneho, hari udekora, urumva, hari ubundi duhera mu gutegura projet. Noneho nkaza nkakubwira ati: "Inzu yanjye mfite ikibanza wenda cya metero kare 10 kuri cya 50 kuri 20." Kandi ndashaka inzu wenda y'ibyumba bitanu na salon na salle à manger, kandi iyo nzu ikagira douche n'ubwiherero. Iyo nzu igomba kuzaba ifite icyumba kiri réservé. Ibyo byose ukamenya ngo urabishushanya ubishyiremo, ariko utajya kuri terrain ngo ujye kubyubaka. Rero ibyo ndabyumva. Noneho hari abandi babishushanya, wowe ukayishushanya, ukaza ukareba ikibanza, ugashushanya inzu uko imeze. Noneho iyo nzu wowe wazanye ukanayizamura. Barahari b'abenjeniyeri. Sha, abo ngabo bamenye ko Urumva? barya amafaranga y'abandi bantu pe. Uri kumva, barahari. Njyewe mfite urugero ko hari umukire nkorera, afite umwana nani muri Amerika, warashushanya. Noneho yagushushanyiriza plan y'inzu, ukabimuhembera, noneho ukanavuga ati kwa wayishushanyije yubakisha, ni enjeniyeri ukomeye. Urumva rero, urwo ni urwego rukomeye, papa umwana baragezeho. So none se ngombwa twigarukiye mu bintu bya social media, hano muri ino minsi mu Rwanda twari dufite ibintu bya match. Hizi kuri match ko wijandika, urijandika. Nta kintu mbivuga, nta Aya. match dufite. Biriya bya rero iri kugaragurwa, biriya bya None se uriya tuzaseka nde APR we, nuko urankoze. Nariyemeye, ndizamura, Urigagaza. ndigagaza, ndavuga ni piramide ndayica. Ariko we ntabwo wigeze wiyemera, bavuze ati byibuze wenda ntiturivuge, simvuze ko turi buyitsinde. Reka nkubwire. Ariko tunganye cyangwa 2. Wenda reka twemere pe, APR yazize urw'abagabo. Harya buriya harya ngo ninyi iriya kipe ngo ni iyi? Piramide se? Ngo ni Murera. Bamwita abareyo, ariko Aya, njyewe reka mbabwize urabizi ko ukuri. nabaye umureyo. Rayon iziri Izira iki? Mbwiza ukuri. Ni Rayon Singida yikubitiye i Kigali, Singida yikubitiye muri Tanzania, iraje Polisi irayikubita, iraje Gasogi irayikubita, Gasogi baranayiba, baranayibiye. Barayibiye. None bivuze ngo ubwo Rayon Sport yari butsinde? Ndavuga Gasogi yari yayikubise, ahubwo Gasogi barayiba. Barayiba. KNC ko yatuye. Nta kintu kirimo, nk'abareyo mubivemo. Urwego rwabo twarubonye. Ariko Buretse kubona Rayon itsindwa imikino ibiri, ikajya gukina ku itike y'2000, Oh, yes. hakabura umufana n'umwe. Ega reka nkubwize ukuri. Ndetse naba buretse. Ujya gufana, ufane byibuze wenda rimwe bazagushimishe, wenda bwakwe babyihorere. Buretse. Ugiyeho bwa mbere baragutsinda. Buretse aho byo bintu bivemo, njyewe nawe ko abafana ba APR turi abakunzi, ntabwo turi abafana. N'urugero uze kujya kumva akavidewo Jangwani na Wasiri bakoze bari kwamamaza match y'Amavubi ejo bundi dufite kuwa gatanu, twiteretse u Rwanda rukubita. Urumva, Wasiri yaravuze ngo bafana ba Rayon Sport. Harya izakina n'iyihe kipe? Urumva, Jangwani nawe aravuga ngo bakunzi ba APR. Twe turi abakunzi, papa. Urwego rwa Abakunzi n'abafana. nyamukandagira. APR ifite abakunzi. Niyo mpamvu mu mvura, mu mahwa, mu misumari, twebwe stade tuzahora tuyuzuza. Bane rega niyo byakanga, ariko rimwe barabashimisha. Oya, reka nkubwire man, ese reka nkubaze, Jackson. Umuriya atsinda Iyo ukunda umuntu n'Agasogi. Reka tureke no muri match. Gasogi koko. Agasogi Igutsinde. Buretse. Mure aba Aya, buretse, Jackson. Oya, reka manze. Buretse. Ndabura abantu rwose. Wibayo. Bareyo, ejo bundi nzaza kuri izi kamera Bari mbabwire kwigaragaza, bari mbabwire kwisebya. urwego rwanyu. Nibaza twifanira Ivubi kuwa gatanu. Ah, ntabwo baza. Baze tujye ku Mahoro, abandi bajye kuri Shenge TV zabiri gucaho live kuwa gatanu saa 12. Numva njyewe ariko nzaniteretse ku Mahoro no muzamunkurikiranira, numva ndi guca impaka. Tuzaguhamagara tujye tukwaza ati ariko ubundi umwuka uri aho umeze gute? Oya, njyewe ndahari, bakurikirana Habona TV kwa umva tuzaba turiyo, njyewe mbaha abafana mubumva tanu kwa tanu. Ariko baze abafana Amavubi, aho iby'ubureyo bwo ni ubureyo nyine. Ariko APR namwe ngo bafitemo ibitego bitanu. Ibitego bitanu nibyo bike. Nyine bamaze kubatsinda ibitego bitanu mu mikino yose mufite. Nayo ibaze imikino si bitanu nyine. Dukina imikino ingana iki se, ukubiyemo se n'iya CECAFA, ukubiyemo imikino yose dukinnye? Agira ni igikombe cy'isi. Aya, nawe nta kintu kirimo, rekera, ntabyo uzi. Sinzi ikipe, ariko umenye nimba ari Amavubi. Ni Piramide yadutsinze 5. Yadutsinze 2 i Kigali, iwabo 3, biba 5. Ariko ibyo Ibabitsemo erega 5. wibuke ko Piramide Ushaka hari ahandi Ese muzakina mu Jackson. Piramide ifite igikombe cya Champions League. Uri kumva? Ni ikipe itegura gukina na Barca. Mbese byibuze ndebe munyeganyeza n'incundura. Telefone yangiriye. Mwereke ibintu twakoze. Umwana akubise umutwe w'intama, urawuzi? Uzi umwana witwara Mamadusi? Ibintu yakoze. Yakubise umutwe. Poteau zaracitse. Wigeze ubona ikipe ikina igakubita poteau ikagwa hasi ngo warayibonye? Iryo shoti bagita agashinguracumu. Ubundi Ndihaye izina. bayita missile. Aya ni agashinguracumu, mwana. Iriya ni missile, umva, ni bombe yayindi ishwanyaguza umusozi. Rega nubwo iriya kipe yadutsinze, Piramide, twari twayihabije. Kandi reka se tuje muri shampiyona. Aya mwari mwaciye impaka ariko. Kanangaze niba bashaka kano kantu bagakate. Njyewe bazakagarure. Se tugarutse muri shampiyona y'i Kigali, shampiyona, ugiye kubona APR, ugiye kubona Intare. Intare igiye kuva mu ivumbi Ari amashote twakubitaga umuzamu wa Piramide. None abo mu Rwanda ni kwa muganga, ukwanga ikibuga, ikipe ahuye na APR, abazamu bose bagiye kujya bavunika kubera amashoti. Hagiyemo abakinnyi aribo bajya mu izamu. Ngiye kuzagira, ngiye gufana umureyo. Uzi impamvu? Ushaka kwicwa n'agahinda. Umva impamvu. Ese hari iwanyu yapfuye yiyahuye? Umva impamvu nyine, banza. Buretse, hari iwanyu yapfuye yiyahuye? Nta n'ubiteganya. Reka nkubwire kwiyahura, impamvu. papa. Reka kwiyahura, nta kintu kirimo. Nyine reka nkubwire impamvu. Igiki? Njyewe ni uko abareyo barimo kugenda batatira ikipe yabo bayiva rero sinzapfana Ugiye nawe. kuyibyimba ubumwe? Ngiye kuyibyimba ubumwe. Ugiye kuba rwa rutanana, hari n'urwa rutanana. Uratubwira iki ku Mavubi se? Amavubi. Hari abakinnyi nka bangahe waba uzi se byibuze izakinisha bavuye muri APR? Ntabwo kenshi uzakoresha abo mu Rwanda. N'umugabo Korode arahari. Ajya. Aha ni na Kerema. Uriya wakoze ubukwe, Gilbert, umuhungu wanjye barafinda. Uriya yakoze ubukwe ejo bundi ku cyumweru, APR gukina ku cyumweru. Waramubonye generale afande? Ntabwo Baraka muganga arabonye, ariko uvuga ati uyu ni intare. Ati intare, duhora turi intare. Aya makuru nayo nabonye, mwana. Aya usubaye. Sha. Gilbert waramubonye ubukwe yakoze, barafinda? Nibereye aho mu misozi nyine. Wabonye Baraka muganga ari kumubwira ati muhungu wacu uri mu komereza. muryango w'Inkotanyi, nawe uri Inkotanyi. Ariko Sha. nkubwire, ni ukuri Inkotanyi rwose aho ziri hose nzikuye ingofero. Ariko ibaze nimba umugaba w'ingabo w'ikire Zarigaragaje. umugaba w'ingabo z'u Rwanda ataha ubukwe bw'umukinnyi wa APR, akicara generali. Abareyo ni bande bazabutaha? Wa Serena rwa Rutabura. Ay, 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 sha. Aya, reka mbabwize ukuri. Njyewe umuntu nkunda, umuntu w'inshuti yanjye, naze yanahirahira gufana Rayon. Rayon nta kintu kibereyemo, ni agahinda. Erega buriya n'ukuntu, reka nkubwire Jackson, n'ukuntu ikipe itsindwa ariko ufite icyizere ko ejo izatsinda. Nyereka icyizere aho gituruka kuri Rayon. Ariko kiranaze mu kibuga ko habamo, ni nko gukaraga igiceri cyangwa gukaraga bike. Urusimbi. Rayon imeze Mu kibuga ubundi n'abashaka kuzatsinda. Erega Rayon imeze nka ba bakobwa baba hano hanze. Hariyo babita abadandazamagara mu Kirundi nyine, babita abadandazamagara, mu Rwanda tukabita, cyangwa se ni abacuruza amagara. Mu Rwanda tubita indangamirwa. Aya ni indaya, indangamirwa, barangamirwa ibiki? Indangamirwa. Ibintu bivemo. Sha. Ngo Rayon imeze nk'umukobwa w'indaya. Umukobwa w'indaya kano kanya urumva ajya ni Nje ukuvuga ndi ngo gutekereza nawe ari ibyo ushaka kuvuga. Kano kanya umukobwa w'indaya. Reka mvuge indangamirwa da mutandeba nabi. Umukobwa w'indangamirwa, yego ndangamirwa we, ufite akazi koko. Udafite akazi se? Urumva, ni ukuvuga ngo iyo abyuka mu gitondo akagenda akajya gushimisha umugabo, nagerayo segonda rimwe Kararangije. Ikaba rirangiriye. Abarayon nabo bishima isegonda, barahindira ngo ni abasaza, ngo 11 ni abazungu, abasaza baje, bagera mu bagashyuha isegonda rimwe. Bakaba barahiye. Ega bundi Bibiri bivuga neza. Bakaba iravuga baratuje. Uretse iravuga ngo nimba udakonje ukaba utanashyushye, Uri he? ngiye kukuruka. Iyo nimba idakonje ninashyuhe, yakivire muri shampiyona ikigendera amahoro. None se nta gushyuha, nta gukonja, ahubwo biri Abo ni abarayon uri kubwira. Hey, oya, bavemo, nta kintu kibereyemo. Muri sha ntibabanyangishe rero, dore. Oya, nibavemo. Nawe ejo gira wandike muri comment, nawe ejo bundi nzaze ngufate nyine. Ariko guys, twatanze akantu ko abantu bandika muri comment. Hari abantu kubona babona mwandika, igihembo nashyizeho baragikoreye. Ahantu uze ko badutinye. Ubwo rero mwarazi nashyizeho igihembo yo kujya muri comment ukandika ngo ndi inshuti nyayo, cyangwa se ukandika ngo inshuti nyazo. Ako kari abananiye koko. Ako kantu gusa ngenza kuzana muri comment. Njye hari ibihembo twashyizeho, comment gusa, kandi usharinga iyi video. Tugana rero ku musozo, reka tubwire dukundisha Abanyarwanda. Ejo bundi tugiye gukina harya na Misiri. Yego. Ntabwo Ako mba papa, mbizi. ibintu by'imikino wabiretse. Sha, ntabwo mba mbizi. Ibintu by'imikino si ibya Ariko itereka ahandi, birekere mwarimu Tistashe, muhungu wanjye sha. Mwarimu Ariko ndamwemera. nawe ubizi. Hari umwana yita mwarimu Tistashe. Mukundisha abantu mumukunda, ariko nanjye ankunde. Mwarimu, ndeba ijisho ryiza. Yumva ubwo rero. U Rwanda ruzakina na Libya. Abantu bazabe bari saa 12, bazabe turabateguje ku wa gatanu saa 12. Abantu bakore subscribe kugira ngo bakano kazogera, kugira ngo bazaze Babona guhita TV. babona link, babona TV. Twabona TV, tuzaba turi live. Live match tuzayibagezaho turi live kuri stade, twiteretse mu Mahoro, tubereka wa drone izamuka, tubereka umujyi wose hari Kicukiro, Remera, Kimironko, mu mujyi hose drone izabibereka match. Biba bitetse kwa Bona TV, byiza no bizabiri. Umuntu utabasha kujya kuri stade, ewana kano kanya kanda subscribe, unasharinga umuntu umbwiye ngo kandaho kugira ngo uzabone link ku wa gatanu saa 12. Ku wa gatanu rwose live muri match y'Amavubi. So mwari muri kumwe n'umunyamakuru wanyu Jackson Gentleman. Semahoro. Hano imbere yacu nawe yakivu. Amwita Elisa Media. Elisa niwe ngombwa Ne. Aya, ndabemera, ndabakunda. Mukore Munkunde, subscribe. mundebe ijisho ryiza. Mukore share. Ariko by the way, comment, nimba ukunze umuntu, basi jya muri comment wandikemo akantu kamwe, washyiraho agatima, wakandika ijambo rimwe, basi umwereke ko umushyigikiye. Sara rero, ureke twongere duhure ejo n'ejo bundi turi kumwe. Saravista.